Reka nizere ko mumeze neza cyane, mwebwe mudukurikirana hano kuri Bikorwa Official. Nk'ibisanzwe, uyu ni wa mwanya w'amakuru aba agezweho mu ruganda rw'imyidagaduro. Ikaze. Inkuru tugiye kubagezaho turayikesha ikinyamakuru Kinyarwanda. Kevin Kade yasesekaye mu mujyi wa Kampala muri Uganda kuri iki cyumweru gishize ku itariki 3 Ugushyingo, mbere gato y'uko iki gitaramo ategerejwemo nyine gitangira. Ni igitaramo giteganyijwe ku itariki 6 Gushyingo 2024, kikazabera ahitwa Paradigm Kampala. Iki gitaramo kizaba kibanjirije icyo agomba gukorera mu mujyi wa Dubai ku itariki 9 Ugushyingo, nabwo uyu mwaka n'ubundi turimo. Ni ibitaramo bye bya mbere agiye gukorera hanze y'u Rwanda. Mu kiganiro rero Kevin Kade yagiranye n'Inyarwanda, Kevin Kade aherutse kuvuga ko ari ibyishimo bikomeye kuri we kuba agiye gutaramira muri Uganda, mu gihe ari no gukora ku mushinga w'indirimbo na Alikiba. So ni amakuru duheruka kubagezaho. Murabizi, nabwo yari amaze iminsi muri Tanzania ari gutegura indirimbo afitanye na Alikiba w'icyamamare cyane muri cya gihugu cya Tanzania ndetse no muri Afurika y'Iburasirazuba muri rusange. So Kevin Kade rero mu magambo ye yagize ati: "Kuri njyewe ni ibintu byiza cyane kuko Kampala tumaze igihe kinini tuvugana, ariko tutaremeranya gukorerayo ibi bitaramo. Kandi urumva nyuma y'iminsi mfite ikindi gitaramo Dubai. Rero niteguye gushimisha Abanyarwanda n'abandi bose baba muri Uganda." So ni ikintu kidasanzwe cyane kuko urumva Kevin Kade intera ari gutera, urumva amaze iminsi Tanzania ari kuri projet ye na Alikiba, afite iki gitaramo ejo bundi ku itariki 6 z'uku kwezi turimo Kampala. Urumva ku itariki 9 n'ubundi kuno kwezi turimo afite igitaramo Dubai. Ni great achievement. So reka njye mvuga ati congratulation kuri Kevin Kade kuko ari kuzamuka neza cyane. Ngira ngo nk'uko mumaze n'iminsi mubibona, indirimbo afitanye wenda ni ama collabo, harimo Element n'abandi, The Ben. So ni indirimbo zimaze kuba very going style, ziri gutrendinga cyane, zakunzwe. So Kevin Kade rero ari mu bihe bye byiza. Kevin Kade ahamya ko ari amahirwe adasanzwe ku muhanzi wari umaze imyaka 5 agerageza kwishakisha, agahamya ko ari igihembo cy'icyuya yiyushye muri icyo gihe cyose no kudacika intege. Kevin Kade yatangiye ubundi umuziki muri 2019 afashwa na bagenzi Bernard. Yahereye ku ndirimbo yise Sofia, yakunzwe mu ndirimbo nka Pyramid, Munda, Jugumira, Sikosa n'izindi. Nizo ndirimbo twari tumaze kubabwira zari zimaze iminsi ziri kugwenga Spyro, zatumye atrendinga cyane, yubaka n'igikundiro kidasanzwe mu Banyarwanda. So rero Kevin Kade nawe atinye kuvuga ko ibintu ari kubizamo neza cyane. Reka rero tubashimire ko muba mwabanye natwe, tubashimiye ko mukurikirana ibiganiro byacu hano kuri Bikorwa Official. Tugenda tubagezaho ibiganiro mu myidagaduro, tukabagezaho n'amafoto y'abasitari, amakuru y'abasitari n'amafoto y'abasitari. So nawe mu zindi nkuru ziri buze gukurikiraho, bye.